Urananiwe? Ndumva mfite umunaniro kabisa. Pole, no kuryama ukaruhuka. Nta munaniro, hari iki? Si nta kintu cyarera cyarimo nabyukiraho. Ndumva ndi kwayura, simbizi ko Ntabwo bimeze. mbizi, buriya wabaza bashiki bawe, kuko nanjye ndumva ntameze neza. Mwesha nta muzi ko kirashonje, ko nta kintu mwakoze. Ushaka kubyukira kuki? Ewa, icyo mutegura cyose ntari ako mubikore nyine mwihuta mwihuta. Si ubundi buriya nta n'icyayi cyarayemo? Ntabwo ari njye muri kubaza. Arajya kwirebera. Oya Baziru, koko? Ubu ajya kwirebera? Ese ubundi tantine nta kintu yagize? Ariko tantine yararenganye, bose ntababikora. Reka abana banjye, ijya ubareka batete, reka bareke. Kaho boshi. Gaho baziza, genda urebe tantine niba hari ikintu boshi. yateguye, muzanire kirayi. Ewe. Bakwise nabi kirayi koko, unaramukanye iyo nzara. Shagira vuba vuba, ibyo urimo ni ibiki? N'ikirayi nyine, menye ko shonje. Nta n'ikindi watekereza uretse ibiryo. Murekeraho mwana ba, ahubwo nyine ni bya bintu byo kwa applyinga bigeze hehe? Uko nta ni ukugira ngo kirayi asigare abirya wenyine. Iya, ntabwo ariyo mpamvu nyine. Murumva abana banjye beza, abakobwa b'impanga Imana yampaye, ntabwo ari uko mbarambiwe abana banjye. Baratagize, baratagize. Oya, ndabakunda murabizi, ariko twamarayika ni uko mwazabaho neza, mukaba abakobwa babereye igihugu, sibyo bana ba? Ngaho nimumbwire mama, ibyo bintu byo kwa applyinga bigeze hehe? Ntabwo turi kubikurikirana. Bigiye kurangira. N'ubute bwanyu buhari mwakoze. Ariko kirayi wagereka kuturwanya. Ntari ukubagwanya, nkuko nzi ko muba mwifitiye ubute he, ngaho musoma mubwire. Turi gushaka scholarship yo hanze, niyo mpamvu biri gutinda. Rega natwe dufite gahunda. Ngorata mwana wanjye. Ndetse kirayi se wirirwa uturwanya, ubundi abona tudafite gahunda. Oya, iso nawe azabatera ishema no kubona abakobwa beza b'impanga, Bameze neza, babayeho neza, bari hanze. Zihakiri mu gitondo, reka nituva ku kazi urasanga n'ubundi bicaye. Oya, ntacyo bitwaye ubwo babikurikirana online, n'ubundi nta kindi babikora usibye kubikurikirana online. Ntarebe mama, akazi keza abakobwa kamara ari kenshi. Reka abana banjye batete, mutete bakobwa beza. Si ukwako batete mama, bwamusinzi. Ingoratama, ariko nawe wabereye noneho uvuze neza. Nabaho. Yitwa kirayi. Yewe, Imana igushire ku mugongo. Aha kanze mbwire tantine abazanira akaji, ndabona aribyo byabanyura, mwari mubyutse murakaye. Simwumva. Ariko njye ibyo nabasabye ntabyo mwamaye, ubwo njye ibyo ngiye kubashakira ji, ibyo nabasabye ntabyo mwamaye. Ibiki? Ntabwo wishe ko mama avuze ngo tugomba kwitetera. Mutete. Ntari ntari ntari, kanze mbwire tantine abarebere. Ese ubundi mama, daddy kadakoma gute? Ubu bonye nzindukiye mu kazi. Baba data, nawe n'ikiraya ko nigeze uzi ko nahinze baracyari hano. Ahubwo se ubwo uramusobanurira ngo iki koko ko yaguye? Ngaho genda, ariko yabanje hari ahantu yabanje kunyura, ngaho itegure usimbuke, arasanga wayageze. Okay, mubaka nitegure, ubwo nyine mwirirwa mufite umunsi mwiza. Yego mwana wa, nawe ugira akazi keza. Sawa mama, hanyuma nitegure vuba vuba. Yego. Kibu. Kibu. Yes, mom. Ndi kubona wimejeje neza se, ugiye? Ni ngombwa se ya gahunda twari dufite uyu munsi, nako nari mfite ra. Sibwo ko nari nabikubwiye. Ugiye ira kuri company? Eh, ahubwo gutya meze ute? Mwese ngo watebeshye. Mama gutebeza Gutebeza ntabwo birakubera. bikigezweho. Oya birakubera Ibintu byo gutebeza. gutebeza ntabwo bikigezweho. Oya birakubera pe, nkunda watebeje. Ah, zatebeza ubutaha ahubwo se. Ndashaka kugerayo merci. Hari ikintu njya nibaza rero mama. Uziko nakubwiye ko ndi kugira hirya uriya mu papa warambwiye ngo bari inshuti ngo na papa, ariko mba mbona nyirengagiza nkabona warambwiye ngo dufite 75% bya hariya. Ariko iyo ubonye ukuntu babayeho n'ukuntu tubayeho, ndibaza ni ibihe bari gupfira nyine, ntabwo mba mbyumva neza. So, rero ndashaka kugerayo mubaze ko bimeze, kuko nawe bamubona ubigendamo gake kandi ari ibintu biba bidasobanutse nkurikije ibyo wansobanuriye. Wowe gerayo umubaze uko bimeze, dore warize urasobanutse mwana wanjye, gerayo umubaze, uraza umbwire aho biri gupfira. Oya nibyo, reka ngereyo kugira ngo byose bize gutungana n'iby'uyu munsi. Ariko hari ikindi nashaka kukuganizaho, ariko nzakikubwira ubutaha. Yego, ntacyo wakimbwira. Nzakikubwira ubutaha nyikubaze. Kunyicishije amatsiko muhungu. Ndanyura kuri mushuti wanjye nimvayo, niyo mpamvu rero nshaka kwihuta. None se mushuti wawe ni uwuhe? Umushuti wanjye w'umukobwa twariganye, niwe ndaza kunyuraho, ndahita ngaruka. Reka wa muhungu, reka umanze ukurikiranye ibya kampani. Oya, ndi kukubuza cyane cyane. Kumbuza iki mama? Nakubuza iby'abakobwa. Ego. Haracyari vuba. Uvuze ndari kubona wabyegereje umutima. Oya, ntabwo mbishaka, manza ukurikirane ibya kampani, ibindi nzakubwira. Ni ukuri kandi koko muhungu wanjye, umbabarire wumva ibyo ndi kukubwira. Mama, kubyegereje umutima cyane. Cyane mwana wanjye, ngwitaho, manza ukurikiranye ibyo nakubwiye, iby'abakobwa uba ubifashije hasi. Reka mbanze ngereyo. Ariko uransekeje cyane, ubwo ndaza kukubwira. Reka nanjye mugereho numve ibyo ari byo. Simbikubwiye. Ibiki? Oh, nta kibazo mama. Umuhanda mwiza. Urakoze cyane. Ariko mama yanjye, mwana wanjye, natinze kumubwira, mama yanjye narakosheje, si ko nari nzi ko azashakana n'umukobwa wa Munyana, cyangwa bikunda azashakana n'umukobwa wa Munyana, naza akangira ndabimubwira pe, ndabimubwira. Simbibonye bagiye. Nanjye ibintu byo kujya kwiga. Baraka tukabona tukirira, tukaza tukibera ibibonke, Data agafite umutungo. Bazi ukuntu buriya bazi ukuntu kwiga bivuna. Ayo ma stress, igihe tuzabona na scholarship tuzajya ku ishuri, bareke tubanze twitetere, dukomeze twambare neza. Nayo mashuri yabo nta nayo ntanagera. Ubu ubona ukuntu umaze kubyibuha. Naho iboko ni iboko, iguru ni iguru. Aho gusa neza se. Reka tubanze twirire amafaranga yabo, twimerere neza, turuhuke mu mutwe. Stress y'amashuri njye ntayo ndimo, kereka niba wowe birimo. Ibyo utarimo si ngenda hari, reka uwo si ngewe, ntabwo ari njye rwose, reka mbambare nabi nitetere, erega turaba twine, ntubyibuka? Ubona ukuntu ariko mama dukunda. Cyane. Baradukunda. Uko ntabwo bizarangira tubaye ibigoryi. Ngewe bagomba kunshakira umugabo w'umukire, nkakomeza nkiberaho neza. Ubwo si umugabo azakujyana wowe wenyine, njyewe nsigare? Ntabwo bishoboka, azatujyana twese, abavukanye agomba kubatwarira rimwe. Byose. None wansiga he? Ntabwo umugabo bamusangira niyo mwaba muri impanga. Nkuko tuziga hanze twese, agomba kutujyana da, si ubwo wansiga? Okay, ntari azatujyana twese n'ubundi se ko twonse rimwe no hanze tugasangira bimwe, tukaba tunasa, azatujyana twese. Nibyo rata, ahubwo reka tujye kuba twiryamiye. Tutariyemo. Baratubyutsa. Mwana, so type n'ibintu batayisize ku murongo fresh, zera banza musizwe neza, nibyo ndibutse. Komite nta no komande twa tuntu batuzaniye rimwe arajya kugera hano, ibi byose bamaze kubikora, kandi umuntu aho ushaka izi ntebe zari zuzura, aho ugeze aha ngaha akabura na muzehe. Byaba ari danger. Kanze nawe muhamagare mubwire ati uze nka nyuma y'amasaha nk'3, abakozi banjye banza bize baraba mu kanya babisoje kabisa. Ndumva ariko ngiye kubikora ko ntinze, muze ntatwaza kuvugana neza. Okay, mwana w'ikarite we, siko mfite akazi kenshi ntanashobora kumubona. Ubuzima cyane nacyo kabisa, yemeza bitama byo birimo guhebeba umuntu yabwira hariya nabyo biri guhebeba. Urabona ndashobora kujya kwahira cyangwa itemagurire tuno tugori twa kaka. Ubundi ko yagiye guca imishingiriro, uwadutemagura nkaduhereza izi ntama ze, yaza nkamubwira namugira ngo iki, kandi arabona babitemye. None namubwira ati nabaho wasanga ari abashumba baje kubyahira, nagiye gutasha. Ese we, Imana nayo rero sinzi ukuntu ikora ibintu bigatuma umuntu aza ku isi akaba ari mu bibazo, akaba ari mu bibazo. Iraza inshyira mu iki cyaro cyo kuzajya nirirwa ndagiye intama, uretse ko ngiye kuzacura umugambi nzajya mu mujyi. Ese mu mujyi ko nta bavandimwe mfite? Ariko ubu harya mama ngo yagiye, sibyo? Ntajya nicara ngo mbibaze kaka. Sinzi ngo mama yagiye, sinzi nawe yagiye atambwiye ngo data ninde. None ubu ngende hagati nk'iki, nk'ururimi. Kaka nawe ntiyishoboreye, n'abahungu b'inaha nabo ntibagufata wenda ngo bavuge ngo ube umugore, ngo wenda umenye ngo uri no kuruhira mu rugo rwawe. Nta kintu kirimo, nta kisuku. Ko mbaye uwande? Mana we, Mana, nzabigenza nte? Nzabikore gute? Uretse ko uwo mugambi we ndawucura, mbyigeho, ninjya kwikorera ifumbire kwa Bujigiri akampa amafaranga, nzagura isabune vure turiya dushwangi twanjye na kano gakanzu Mukamurenzi yampaye, ko nzajya mu mujyi nambaye inkweto ze izi ngizi z'amwana. Ntacyo, ariko aha ngaha nazatunyangirizamo ikibodaboda kishyushye nkashyiraho bigafatana, ubundi akaba nzagenda nambaye. Rero sinzabura akazi, sinzabura igipangu kimeze neza bampamo akazi, sinzagezwayo n'iki. Murabeshye, nta kibazo. Komera cyane. Ni sawa, ni sawa. Amakuru se? Ni fresh. Ah, Wakwicaye se? Merci beaucoup. Yeah. Okay, mumeze mute se? Tumeze neza, nta bibi. Amakuru yanyu se? Urebye nta kibazo. Yego. Mbasanze mu kazi, ndi kubona ibintu bijagaraye, ariko niba ntacyo bitwaye. Akazi na nyine mu gitondo, nawe urabona akazi kaba gasigaye katakata ku murongo. Duteranya amakomande abatanze amakomande kugira ngo aribo duhera dukurikiye baduhereye ku murongo. Ni sawa. So, nashakaga rero muzehe. Ah, muzehe ntabwo umushaka no kanya ntawamubona. Umva ari utuntu amaze kujya gutunganya. Na buretse mwereke gato, ntabwo ari ibintu bikaze. Yego. N'ubundi nari nabimujijeho ubushize. Ngira ngo ni hano nashaka kumwereka. Ni ukuvuga ngo hari sales z'ibyagurishijwe ntari ndi kubona neza, kuko ugereranije n'uko imigabane iri kuzamuka n'ibyagurishijwe hari kuzamo ikibazo. So nashakaga rero niba nawe ufite amakuru wambwira, kuko ntabwo byari bisobanutse. Wareba hano nko mu kwezi kwa 12, ubwo rero ni iki giteranyo n'utundi dukosa duke. So nashakaga kugira ngo ampe détail neza. Okay, ni ukuvuga ngo aha document turazifite, ikibazo ni uko tutari twabishyize muri système. Nidushyira muri système biraza guhita bikosoka. Ariko byakabaye byaragiyemo. Ama iryo ni ikosa. Okay, ubwo aho muzaza kunyereka izo kopi turebe. Turabishyira muri système, nta kibazo. Yego. Turahita tubikora. Hari ikindi rero ntabwo akwiye kwinjiramo. Hari ibijyanye n'iby'amasoko mwe mwatsindiye, nabyo nabonye harimo ikibazo, kuko izi raporo nubwo muziduha muba mugomba kongera kuzirebamo, mukareba ibyo mwaduhaye ibyo ari byo, nabwo hari harimo ikibazo, nabyo rero byari bikwiye gukosorwa. Ku ibyo by'isoko. So ndumva ariko nazagaruka. Biba byiza. Nzagaruka muzehe ahari. Wazagaruka muzehe ahari. Cyangwa ndabanza kumuvugisha kugira ngo tubanze tumenye ibyo ari byo. Urakoze rero kubw'amakuru umpaye. Sawa sawa, namwe murakoze Ndaza kandi. kumureba turebe ibyo ari byo. Nanyuraga hano ndi kwihuta. Sawa sawa, nta kibazo, ndaza kumubwira ni na zino système ziriya raporo turazishyiramo. Aho biraba ari byiza cyane. Turabikora. Gomagogogo shamana, ariko aho nzabona, aho nzamenyera data wambyaye ukansigira mama adashoboye, nawe akansiga akagenda akansigira akaga, aho nababonera. Cyakoze Mana, ngo utange imbabazi, ngo ugire imbabazi. Si ubu baranzabababarira, si ubu nzabababarira, ariko data wamunyereka, data wakunyereka ibintu wankoze. Ariko reka mbyihorere, nta kibazo, ibintu byose bizi Imana. None se maduduko, izi ntama wari uko zigaburira zizajya nuko tuburare ko zigaburire biriya bigori? None se n'ubwatsi nari ndabukura he? Nagiye gutasha, mva gutasha ndazahira nzihereza ibyo ndaziha zose, none se nari ndabikura he? Genda. None se ngende nahe? Ndazihereza, ntabwo nagiye kubunga, nari nagiye gutasha. None se ubwo nari ndabigenzaho gute? Wenda mbabarira, none se ubwo nari ndabikora gute? None se wavomye? None se umuntu umwe yavamo abantu bangahe? Ariko koko Mana, ngewe Matutu narabaye magogo ubu ngubu, ngaho kwahira, ngaho gutasha. None nyine buretse basi mbabarira ngo usobanurire, ngaho gutasha, ngaho nagiye kuragira, none se ubu ngewe nzavamo abantu bangahe? Ariko koko Mana, ariko ubu ngubu iki kintu nawe nyine nk'ubu ngubu reka nkubaze, wandangira iyo mama yagiye akaba ariyo musanga, ubundi sinkomeze ndi kuguma hano uri kumbwira. Ibyo wowe kuzongera kubivuga. None se ngaho nagiye kwahira, ngaho nagiye kuragira, ngaho nagiye gutasha, nagiye, none se nzavamo abantu bangahe? Ndakwabariye. Si wenda imbabarira kare, ntuzi uri kuntonganya. Ubundi si ndi kukubabarira beke, ndi kukubabarira iki wantuntuye rutazi n'ibyo rukora? Ntabwo nkubabariye, ntabwo ubabariye. None se wazareka wenda nkigendera nkajya ahandi hantu njya kuba, ariko ntuzajya urahora uranota gutya. Simba nagukoreye akazi kawe kose wifuza, ariko warangiza ukamfata gutya ukanja. Si ubundi uba gukora ibi ni ibiki ukora? Simba nakwahiriye intama zawe wanagurisha ntuname, reba ukuntu urukweto rwanjye rwabaye. Si wagurishije intama ejo bundi ukanyimana amafaranga yo kurudodesha? None ziri kwabira zariye? Sinazahiriye, ibyo nazahiriye sizabiriye zikabimara. Genda genda. Mama koko ubu wagiye. Mbese ubonye ko azakugira ngibyo nakukorera, ukuntu nakazanye kangana, none deba ukuntu kari kwigaranzura, nakuzanye gato. Umugome iba yarambwiye, iba yarasa no gutuma mbaho ikande, ariko ungana gutyo nta kibazo. Ntabwo si njyewe, hari njye wakoreye. Nta kibazo. Ndabera kweri se aka kabosi kakana ko buriye gabura kaza gusaba raporo, ngaho mukanye raporo, data gaha raporo ihana sembiza. Ariko nese biriya by'amasoko birimo kuviye nta kintu twabivuganyeho, kubyo ntabizi ndagira, ariko burandaza kubimubaza ubwo araza kumbwira, nawe yabuze umwanya wo kubimbwira. Ndaza kumubwira yabuze umwanya ukuntu yabimbwira by'amasoko. Ese ubundi kakana kagashefu niba ari agashefu ibi, none se ni umunyamategeko kugira ngo amenye uko ibintu bimeze? Ko mbona se undi umunyamategeko, se nuko yabona umunyamategeko waviye byatuma naviye mbona ajya amubaza nkubona agize ikibazo, ariko ndibuze gusobanuza muzemenye ibyaha by'uyu mushefu w'umwana da. Urabona ngo arambaza afite confidence iri hayi, ndi kubyumva neza. Bo ko biri kose hari ikintu ari kumva, kuko n'ubushize yageze aha nkabona viye gutanga ubusobanuro muguye, mbona arambwiye ati usohotse, mbona arampeje kandi musanzwe ntajya mpeza, mbona agize ikibazo, agize igihunga. Ndaza kumusobanuza mbwire by'imu boss w'umwana, nimba ari umunyamategeko, nimba ari iki, manze menye kwemeza ko nawe iyo agiye kumusubiza mbabona sinzi ukuntu ubwo bamumufashemo, ukuntu aratsikira nkabibona. Ndaza kumubaza ko nkurikije icyizere uyu mwana mbazanyije ewana. Kandi njya mbona na data ajya mubaza adasusumira, mbese ubona afite confidence iri high. Ndaza gusobanuza muzehe buriya numva uko bimeze. Umva, ngiye kuzana imishingiriro nari nsizeyo, ninsanga utavuye kuvoma ngo unateke, ubu umuntu agiye kubwirirwa akinara aho ngaho. Reka ngende. Umva, uretse kakarahora arantuka, nkamwahirira, nkamuvomera, nkamutahiriza inkwi, agateka n'ibitama bye bikamara gukura, yarangiza akabigurisha sanambe nawe kudodesha inkweto. Kanze nanjye nigendere, njye gushaka akazi ko mu mujyi. Nuru rutenge rwe nzajya ndagukenyera nimbona akazi. Sembija arasanga nagiye, kuzagera aho aramfata nabi. Ehe, Matutu! Matutu we! Matutu! Matutu wa kikobwa we! Urihe? Matutu! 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 Uyu mukobwa sikaye yagiye. Matutu! Matutu! Mukobwa sikundi kubona ameze nk'uwagiye. Matutu! Ni ibintu byose, imyenda ye ndi kubona yayijanye, ndi kubona ashobora kuba yanjaniye n'igitenge. Matutu! Nta muturanyi uri aha se, bose si baranyumva. Ngaho rero ubu ndamenya ndamushakira he. Matutu! Matutu! N'ubu ndabigenza nje sinenze yagiye. N'ubu ndamushakira he niba yagenda. Noneho akazi ndakagira nte? Izi ntama zanjye zirapfa da, ubu ndaje ndazahera nje no mu murima. Hari kandi ntegereze ndebe ko aragaruka. None ko ndikubona yajanye n'imyenda ye se, ahari ntiyagiye. Ariko kanje kubaza kwa Ntuza numve ko bamubonye.